Ya, okay, episode 7 ni miti. Ariko di mwibutse gukanda subscribe kuri YouTube channel. YouTube channel ubonyeho iyi miti niyo YouTube channel yacu nshyashya. Bingo agasobanuye. Agaciro. Ndetse mwamaze kubona ko nimero twayibashyiriyeho hejuru. Ukeneye izindi episode, siko bimeze? Twandikiye kuri WhatsApp yacu 0787743137. Hasigaye ubundi tube twaguha izindi episode. Nyuma y'uko Daria ndetse na Liliane batubwira bati amaraso, ndetse uri kumva aracyari Bingo. Aya niyo ririmba amaraso yera, amaraso yeza niyatuma ngira agaciro, niyatuma ndiwe, niyatuma ngira agaciro, niyatuma. Ariko se horoscope mwayibonyera? Dutangiye sasa, bari gushaka horoscope. Horoscope ubundi izi z'Abahinde usanga ari nk'ikintu cy'igipapuro cyanditseho umwana yavutse ryari, afite imyitwarire imeze gute, nyine ni ibintu byo mu mwuka biranga bitewe n'igihe umuntu aba yaravukiye. Rero nibyo bari gushaka, तरह से icyo gipapuro. थैले में रखी थी उसकी कुंडली। Ntabwo se ko nibuka ko nshobora kuba nagishyize hano mu gikapu, bimeze bite? ढूंढो mom. Mwayibonye mama horoscope? Nyereka, nyereka ntado horoscope. हाँ। Muri kuvuga iyi ngiyi se? Horoscope ni iyi ngiyi. वो हॉल के ना शोकेस में पड़ी थी, सो I thought. शुक्र है वक्त चलते मिल गई, ना तो बनवान के भाग। इसने बिचौलिए के हाथ। हाँ, लगाती। Kumbe horoscope atanze niba ari iye sinzi, urabona ko afite horoscope ebyiri. शौक से भिजवाई Okay, mwohereze izo horoscope. के घर Izina ryanjye मेरा सिर्फ नाम जाएगा niryo riri buze kujya और कुंडली ku musore, ariko horoscope iraza kuba ari iya miti. निकल। Sasa ndagira ngo wumve, kugira ngo tubyumve neza, yaragiye afata, ni nk'uko wavuga uti ufashe wenda njyewe ibindanga byose, ndi umusobanuzi, ngira ibiki n'ibiki n'ibiki byose, hejuru ugahita ukuraho izina ryanjye ugashyiraho iry'undi. Noneho urumva umuntu uri buze, nimba ari umuntu wenda bari kurangira, arasoma izina ry'undi, ariko ibiranga yumve ni iby'umuntu ari gushaka, kandi koko akabona arabyujuje. We aragiye afata amazina ye ayagumisha kuri ya horoscope, ariko ibiranga uyu mukobwa ahita ashyiramo ibya miti. Kandi ubundi bagomba hariya mu batambyi b'Abahinde bafata ibyo biranga umuhungu bakabihuza n'iby'umukobwa, bakavuga ati: "Se aba bantu baramutse babanye byakunda?" Niko nyine babaza Imana yabo. Ay, nk'abantu bajya gushaka batabanje kubaza Imana, nk'ubwo niba abandi babikora wowe uri mu biki? लगा या exchange Sasa rero nimba atari we nyine, n'ubundi barabihuza basange ntabwo bihura, कर दिए। bahita bavuga ati: "Wapi." थुडा। Rero nawe nicyo yakoze. थुडा। He yagiye gufatira horoscope arazibisikanya, afata ibiranga miti abishyira ku izina rya Manushi, afata ibiranga Manushi abishyira ku izina rya miti. मीत। Okay, Manushi Huda. मानुष। Na miti Huda, okay. मीत की कुंडली किसी Okay, mufate horoscope ya miti, से match. n'ubundi nta n'umwe iri buze guhuza nawe. Family. Nta muryango wanjye nkunda, ni ukuvuga ngo iby'ubukwe biraza kuba bipfiriye aho ngaho. Ya, kugira ngo rero ube wakomeza iyi season, hari igihe rimwe na rimwe tuyishyira kuri YouTube ugasanga ntabwo bikunze ko ikomeza, rimwe na rimwe tukazishyiraho bakabyanga, ubwo nyine tukaba tubyicaye aho ngaho nta kindi twarenzaho. Wowe nimba ushaka iyi filimi, twandikiye kuri WhatsApp yacu 0787743137. Mbese iyo nimero hejuru uri kubona mu nguni niyo watwandikiraho, 0787743137. Ahasigaye ubundi utubwire uti ndashaka meet kuyikomeza, murayica ngahe, bigenda bite? Ubundi tube twagusobanura, tukubwira tuti ibintu bigenda gutya na gutya na gutya. Ahasigaye ubundi ibintu bigende neza. Kandi nizera yuko wibutse gukanda subscribe kuri YouTube channel kugira ngo izo tuzajya tubagezaho mujye muhita muzibona byihuse. Si ibyo rata cyane rwose. Okay, nkwibutsa ko WhatsApp ni 0787743137. Hasigaye ubundi ibintu bigende neza cyane.